Imbere muri Rayon Sport ku bijyanye n'imiyoborere, tubwira n'abantu yuko twashatse no kuganira n'abantu bo muri Rayon Sport, ntabwo birakunda, ariko ku bijyanye n'aya mishinga y'isoko ry'imari n'imigabane ntabwo birakunda. Ariko se ku bijyanye n'ubuyobozi, ni iki kijya mbere muri iyi kipe ya Rayon Sport? Ikintu gihari rero ni iki ngiki, abareyo babyumve neza bitonze. Ikipe ya Rayon Sport, mu ijoro ryo ku cyumweru, Ku cyumweru. Cyumweru mu masaha y'ijoro, nimvuga ijoro ntimwumve iri joro risanzwe za saa 1, saa 2, saa 3 z'ijoro. Ni mu ijoro ry'igicuku kinihira. Mu kabuga ni akabwibwi hari. Akabwibwi mu gitondo. Mu gicuku kinihira, murahumva, ni ya masaha byibuze yo Saa 9, guhera abantu basinze. Cyane saa 8, saa 9. Ah, n'umujura kwiba ntumenye ko yahageze. Ubundi ngo abajura baza saa 8, saa 9 abantu bose 9. baba basinziye. Urumva, inama yarateranye muri ayo masaha saa Oya. 8 z'ijoro ku cyumweru. Iteranira hehe? Oya. Aho yateraniyeho ntago mpavuga kubera ko Ntacyo. kubera impamvu imwe cyangwa ebyiri. Yahuzaga abandi. Urumva? Ahubwo nabwo yahuzaga abandi. Ni inama yahuje abantu benshi bayoboye ekipe ya Rayon Sport. Uri mu Rwanda rero wese wayoboye Rayon Sport yari ari muri iyo nama. Muvunyi, Gacinya, Sadate, Gukaritsitinga n'abandi. Ukaristinga n'abandi bose abo ngabo uvuze, ugashyiraho n'ababaye aba visi perezida babo ba Martin Rutagambwa, ugashyiraho abaciye muri Rayon Sport, uwaciyemo wese nk'umuyobozi muri iyo myaka yose itambutse yari arimo, ugashyiramo ba Maître Zitoni, ugashyiramo abo b'ejo bundi ba Furaha, ugashyira bose bose bose, ba Prosper Muhirwa, Rwagacondo. bande, Bose bari kumwe, nta bose antagonisme. Umuntu Aruhamyambuga. Umuntu utarabashije kugera muri iyo nama bambwiye, kandi nawe ngo bijyanye n'aho amasaha yari ageze, kandi kuko ni telefone baraguhamagaraga bakakubwira bati: "Ruvuyanga ugomba kuripotinga ahangaha iyi saha iyi n'iyi n'iyi." Irihuta. Bagahamagara undi bakamubwira bati: "Iyi saha iyi n'iyi ugomba kuba uri hano." Ubwo rero ni ibintu bisa nk'aho byabaye binatunguranye, ku buryo umuntu utaruri i Kigali byari kugorana kujya muri iyo nama. Umuntu ushobora kuba atarabonetse ni nta mpaka, bashobora kuba ngo yari ari Theogene. mu ntara, ashobora kuba yari ari Butare nyine. Urumva, ariko abandi bose, y'ayo mazina yose, ba Sadate bose bose bari bahari, bararipotinga mu nama muri ayo masaha y'ijoro. Rema inama ikorwe neza, nta nduru, nta muvundo. Nta rusaku rw'imodoka. Inama yatangiye izo saa 8 z'ijoro, inama yarangiye saa 2 kuwa mbere. What? Yatangiye saa 8 z'ijoro, irangira saa 2 kuwa Kuwa mbere. Gitondo. Inama. Swe. Urumva, baraganirizwa. Rayon ni ikigo. Urumva? Institution kweri. Iki gikipe. Baraganirizwa. Ikipe ni ikintu kinini cyane. Perezida wa FERWAFA yari ahari, urumva, na minisitiri ufite siporo mu nshingano yitwa Nyirishema Richard. Abo nibo bantu babiri navuga b'abayobozi bari bahari. No. Urumva? Bafitemo abayobozi. Nyirishema Richard, minisita. Minisitiri arahari se? Yego. Muri iyo nama ya saa 8? Urumva? Come on. Umva se, urumva, na perezida wa FERWAFA Jesus Christ. n'undi muyobozi. No way. Urumva, n'undi muyobozi mukuru mu nzego z'igihugu. Iyo nama Bari abayobozi yarimo abayoboye Rayon Sport, imena n'abandi. Bose bose. Harimo na minisita Cyane. Richard Nyirishema. Cyane. Harimo na perezida wa federasiyo. Aho niho ho kwitsa, kuko niho hakomeye cyane. Alphonse. Noneho ningenda mvuga, Ndaryohewe. nintavuga aho inama yabereye, urumva, nintavuge uwo muyobozi wundi mukuru mu nzego z'igihugu, inzego nkuru z'igihugu, nimvuga inzego z'igihugu, Turahita tubyumva. Reka nongereho nkuru. Nkuru. Inzego nkuru z'igihugu. Hejuru. Uwo nawe ntago izina rye ntago narimentioninga na poste afite. Ntabwo ari Mu ngombwa. rwego rwo protéger source yanjye. Ni discretion. Yego, ntabwo namuvuga, ariko ni umuyobozi mukuru. Nawe yari ahari. Urumva, nawe yari ahari. Inama irabaye, inama irabaye, baraganira, baravuga bati: "Ikintu cya mbere tudashaka kongera kumva muri Rayon Sport." Abantu bari bicaye bari kwiga, bateye udusonga bugari, umugani wa ba bantu. Urumva, ikintu cya mbere tudashaka kongera kumva muri Rayon ni ikintu cyitwa ngo amatimu, towa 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 towa. Amatimu byanyu Towa, ni ngo towa, towa, special team, Ibintu ngo imena, ngo abasaza. Baravuze bati: "Ibyo bintu dushaka kongera kubyumva." Hahise hakorwa team imwe, special supporting team. Special Supporting. Ubu niko Irimo yitwa. ba Sadati, irimo ba Muvunyi, bose ubu ni bamwe, bari hamwe. Ni ikipe. Barababwiye bati: "Tuzongera kumva." Iyo ni ikipe, ni ukuvuga ngo iyo ni ikipe ishinzwe kwita kuri Rayon Sport no kuyibungabunga muri iki gihe itegereje amatora, itegereje kubona ubuyobozi. Barababwira bati: "Mufite ikihe kibazo?" Bareyo bati: "Bayobozi, gutya urabona ibintu by'ibirarane." Rayon Sport buriya yari isigaranyemo ibirarane, imyenda ya miliyoni 420. Baravuga bati: "Icyo kintu, niba hari ikintu kitagomba guteza ibibazo, ni ayo mafaranga." Babemerera ko ayo mafaranga y'imyenda bazayishyura. Ariyo supporting team, special supporting team. Oya, abo babatumiye ngo Abo babatumiye. Yego. Abo bayobozi donc Cyane. bagomba kuva he? Baravuga bati: "Ayo mafaranga miliyoni 420 za dette z'iyo myenda n'ibintu byose mwagiye mutiratira, muguzaguza abantu, miliyoni 420." Ntabwo yishimye. Umuntu uzaza kuyobora Rayon, barababwiye bati: "Turashaka ko umuntu uzaza kuyobora Rayon azasanga yera." Azatanga zeru, nta kintu cy'imyenda, ntaki yera. Meza se. Miliyoni 420. Ariko yabwiye abarero yuko ngo bafite amakuru meza ashobora kubasozanya umwaka. Urumva, miliyoni 420. Itereke, itereke, itereke rwose, Ashatse yababwiye. kuvuga ngo ntazava muri special supporting team, ubwo yarimo ba Sadate n'abo bandi. Aribo batakaga bavuga bati: "Ibyo bintu biri mu bintu bituzonze." Niyo mpamvu ubwo Bituraje déjà ishinga. birumvikanisha impamvu hari perezida wa FERWAFA, hakaba minisitiri wa siporo n'undi muyobozi mu nzego nkuru nkuru z'igihugu. Cyane, hejuru iyo Bivuze ngiyo ngo hejuru. Rayon Sport igomba Ibukuru. gufashwa, igiye gufashwa guclearinga ibyo byose, umuyobozi mushya atangirana imishinga itarimo Mishya ibirane n'imwe. Tayari. Urumva? Urumva? Murishimye, mutubwire. Urumva, noneho rero baravuga bati rero Ariko bareba kuri YouTube barahari. Urumva? Ayo ni amakuru yo kuri Radiyo Rwanda. Ikindi kintu, uribuka ibihano bafatiye ba Muvunyi, bababwira ko batagomba kuzagaruka muri Rayon no kureba imikino yabo n'ibiki byose byari muri Arena, ngira ngo niba nibuka murabyibuka. Cyane. Kureba imikino yihe? Ntimubyibuka? Bababwira ko batemerewe kuza kureba Cyane, imikino. Urabyibuka na bagacinyira bande bose. Abangaba bimena. Imikino ye Bimena. ya Rayon Sport Football Club. No kongera kugira ijambo, mbega bavuga yuko Ntase ntako bavuga yuko batakumiriwe. Oya, basabwa kujya ku ruhande. Perezida Jean Fidele na komite bakayobora badakorewemo, batavangiye. Aha, ibyo byo barabisabwa. Urabyibuka Ariko ko nta wabujije kuza ku kibuga. Muri Arena hakuze ku kibuga byo nta muntu. Urabyibuka ko babisabwe? Barabisabwe rwose. Bababwiye bati ibyo bivuye ko hatazagira n'undi muntu uvuga ngo ntiyemerewe, ngo gutya na gutya. Ubu mwese mwemerewe kugira uruhare mu ikipe yanyu. Ni mwisanzure. Mwese n'abashobora kuziyamamaza muziyamamaze, ubu murimo uri kumva nta kibazo gihari. Barangije sasa bashyiraho komite igomba gufasha Ruje muri iyi minsi, urumva? Mu gihe hategerejwe amatora. Yego. Muvunyi, umusaza mukuru ari aho ngaho. Paul Muvunyi. Urumva, Sadati, Munyakazi. Gacinya, Chance Denis. Babaha umusaza witwa Maître Zitoni, aravuga ati: "Ibibazo muzajya mugira by'amategeko, azajya abagira inama." Ariko mufashe Roje. Mufashe Roje. Iyo ni komite iriho. Oya, yisubiremo. Igomba no gutegura inama y'inteko rusange izagira gute? Iyo komite yisubiremo. Izatorerwamo. Iyo komite yisubiremo, ndayijuriye. Twagiye uvuze Muvunyi Paul. Ubwo Uvuga Gacinya Chance. Gacinya Chance Denis. Na Sadati. Sadati Munyakazi na Maître Zitoni. Zitoni. Yego. Ni batatu na Maître Zitoni uzajya ubagira inama mu gihe y'amategeko. Ubwo nibo bagomba gutegura inama y'inteko rusange.